One, two, three. Ubonye iki? Mbonye ikiziba. Hmm? Mbonye amazi y'ikiziba. Amazi y'ikiziba? Oya. Uvuze nde? Cyamatare. Cyamatare se nawe uramuzi? Uriya mugabo ndamuzi, ni igihehesi we n'abagore. Mbega icyitwa ijipo, tureke abagore gusa, icyitwa ijipo warahise ahangaha atarahaba ahangaha, kandi amasaha ye ni aya ngaya, ndayazi. Sigira ahantu yaba ari, man. Ubu tuvugana, dore ko igipangu araje ahangaha tuvugana, ubwo tuguma aha akiza. Urabizi neza? Ngenda bizi neza, akiza nanjye ibyo wanyemera tubimpe, ibyanjye ni vuba vuba. Sha, subize. ndaguhereza amafaranga. Ukerekaze. Ntabwo ari. Njyewe utazayongera n'ikigwari, rekaze akiza tumuyora, tumuha ibyiwe, nanjye umbarira ibyanjye. Nzaguhereza amafaranga yawe. Ntumbere ikigwari. Sha, turamuvunagura imbago turazimena. Sawa. Ndafata iki hano cya breakfast? Harimo pizza, samusa, imigati. Amaye za karungu. Itandukanye. Niba ziryoshye ariko. Naryoshye ni kibazo, ahubwo zagaruka. Nta ribi. Brown. Nyine ubuzima bw'u Rwanda buratangiye. Ubu nyine ubuzima bw'umuhanda buratangiye. Twa twana tunciye abakiriya. We petit, meze bite? Abana bamaze abakiriya. Aba bana bamaze abakiriya. Mureke katwumve. Banci abakiriya bano Wabona bana. yaranashonje. Oya we petit. Oya, Ubundi bimeze bite? Ah, mureke, wabona yaranashonje, reka twumve ikibazo afite, sibyo? Aba bana bamaze Oya, abakiriya. Katwumve ikibazo afite, then ubone Abakiriya bose hano bara. Kubera abana. Neza ibintu sinjye wari wabiguze, mureke. We petit, ntuzongere kugaruka hariya iwanjye. Sibyo? Mureke nyine, mureke. Shamira. Nimero ze iyi message ndaziba. Uriya mukobwa kweri, kanze mubaze ukuntu bimeze. Ese ubu ndimo ndamubaza iki kweri? Umukozi niwe ugomba kumenya ibyanjye n'umugore, ariko siko nashaka kongera ku hariya hantu. Ikibazo dufitanye n'uwo mugore kirakaze, nabwira uriya mukobwa ngewe tu. Alo? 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 Isimbi? Uri mu rugo? Eh? Wansanze ku muhanda tukavugana gatoya niba uri mu rugo? Hari ahantu nari mvuye, duhurire ku muhanda, hano ku muhanda tuvugane. Umudamu arahari? Eh? Okay, duhure tuvugane gatoya, duhure tuvugane. Eh. Ntaho uno Munyamuneza ataha koko. Ndajya nza kumureba buri gihe anyihera ibiryo. Sha ndahabonye pe, nta handi nzongera kujya inzara ninyica. Kandi rero uriya mugabo ngo arantesha umutwe, ambujije kuyireba neza n'ukuntu nari ngiye kuyibona neza neza yabaga gato, ariko uriya mugabo agiye kuntesha umutwe kweri. Urandeba ngo arambuza kuyireba neza nari ngiye kuyigeraho. Tare we, ubu se koko ndamukunda. Ubu nongera kumukorera cyamatare koko yari agiye kuyigereka neza nari ngiye kuyibona neza. Uvuze nde? Cyamatare. Cyamatare se nawe uramuzi? Cyamatare turaziranye cyane. Niba ari we ariko azanayikwereka, azayikwereka nayiboneye. Nisa ariko avunira. Ko ntacyo niyo navugaga madamu, azanayivuniramo. Ntabwo azayivuniramo rero. None se ubundi wowe muziranye gute? Ahubwo ubanza yanayivuniyemo kuko ndabona n'imodoka yawe itanaka neza. Uramenye madamu. Umva madamu ni wowe, ntabwo nzi madamu. Sinzanye kumva uvuga izina Cyamatare. Uranyumva? Cyamatare ni uwanjye. Ngo sinzongeye no kumuvuga. Ntinzanye no kumva Aka kanya urihindutse se? iryo jambo Cyamatare. Aka kanya? Muziranye hehe se? Nta nubwo uri no kwiza. Ariko se ubundi uteturuka he madamu? Uteturuka he? Uzagenda ayishyiremo neza, ahubwo ayicane neza iyo modoka yawe yaka, kuko ndabona ufite n'ikibazo. Ariko n'ubu ufite n'agasuzuguro. Ufite n'ikibazo. Ufite agasuzuguro karenze kajejeta. Cyamatare wanjye. Cyakuzukwira ngo wawe. Oroshya gato ngo wande. Wanjye. Wawe. Wanjye. Ntabwo muraziranye. Simeruka se ngo ufite za bagabo ma? Abayo wawe. Ibyo se birakureba, ibyo birakureba. Ufite abagabo bayo. Urazana umugabo Cyamatare niwe mugabo wanjye. Uriya ni uwo ku ifoto. Ese uryoshye bingana iki ku buryo abagabo bose n'ubwo ushaka kubajyana? Ndaryoshye. Ngaho Cyamatare, ngaho umwe mu bana, ngaho. Ndaryoshye, ngaho. nta nubwo unandeba se. Ndaryoshye. Mbona dore uhereye hose. Si iyo nyose itanatigita ndi kubona ikomeye gutya Ugura nk'uruta. Yose wakora kumva ukuntu imeze. Abagore bameze Reba nkaya bya rumbiya, uwambaye rumbiya ngo Reba nawe neza chérie. Umva. Ntabwo tureba aho ngaho, tureba ku maguru. Nta mwanya. Heza. Genda di. Hoshi. Ariko ubundi ndanka ziriya buriya ziba ziturutse he? Cyamatare ariko banza n'abari umuhegezi pe. Sinzi. Ariko turabona aho duhurira. Cyamatare. Isilamu. Narakumvishe. Usigaye ugenda ubyara Kubyara? Si umugabo si ubyara. Buriya umugabo ni ubyara. Ariko ukabyarana n'umugore wawe. Aka gasozi kose abana bose ngo barabinjiriye. Na ba nyina utabasize. Rero ukuri agasore utangiye kuba umugabo waje guhinduka umugore ryari? Siko usigaye ugira amatiku nk'aya nyogokuru wawe. Yoberwa impamvu wumye nkaho burya wumiye mu mabuno y'abagore. Yababa we. Sha warumye wagushyira mu ziko wakaka tu. Akaguru karagiye. Ariko uriya mwana nabonye ari uwawe koko. Ubwo mufitanye n'isura. Rero nkubwira cyagiye burya narakwihoreye. Kumva ariko utagira ngo byararangiwe untwara umukobwa narakuretse. Tongera kuncokoza rero. Ariko n'ubundi koko se n'ubundi nagutwaye umukobwa. Reka nkubwire. Njye ntabwo ndi ku rwego rwo gusangira umugore na mayibobo. Nza wirebe urebe uko usa ntandebe. Ntabwo ndi ku rwego rwo gusangira umugore na mayibobo. Reba ipantaro ukuntu yambaye ubwayo. Wagira ngo ni inkoni ishinze muri bote. Ariko ikiriho ikihe? Nimugoroba umukozi wanjye wo mu rugo amaze iminsi yaragiye. Uze kuza ndaguha akazi ku manywa ujye uba umukozi wo mu rugo nijoro uba umuzamu. Uzi ko ikirego cyawe kiri muri RIB? Ikirego cyawe ujya ubimenya ko kiri muri RIB? Uriya mwana wihakanye none dore yabaye imbobo. Uragarutse se? Yego rwose njye ntabwo njya muri fanta uzabaza. Njyewe nakugiraga inama nk'umuntu twahoze turi inshuti. Wa mugore uheruka kugutera iwawe azanye umwana. Okay, ntacyo reka ndaza kuguhamagara tubivugane. Tubivugane. Ayinya. Noneho ibibazo ko bigwira abagore abagabo bigaramiye. Cyamatare ko nigeze umwami w'abagore noneho RIB ndayicikira hera. Ariko amafaranga ndayafite. Reka nze ntege nigire Tanzania kuko ibi bintu by'abana n'abagore ntabwo nazabivamo. Rubimbura. Bitese. Ni byiza. Yo. Uko wari warabuze se? Iminsi myinshi. Mupene narakubuze. Mama we. None se? Warambuze? Yego. Ariko se ntabwo uzi ko iwanjye ari hano? Nyine biba byanze. None se ntabwo waba waramboneye wa mwana wanjye? Wawe? Ka kana kanjye. Wa mwana wawe se? Yego. Reka da. None se ntari mu rugo? Woya, ni naramujyanye kwa se. Reka se nawe. Wamujyanye kwa se? Yego. None hanyuma bigenda bite se? Namujyanye kwa se ariko ngo ntawe uhari, niba yaramwishe namubuze sinzi. Bishoboka. None se uriya mwana wawe buriya yaba yari yujuje imyaka ku buryo wamufata ukamujyana kwa se? None se ko papa yari yamunsabye? Ntabwo mperuka kumubona. Ariko hari uburyo wakoresha niba umwana yabuze kuko waramugejeje kwa se. Hari uburyo wakoresha nuko hari inzego zibishinzwe. Ikindi cya kabiri, iyo ubona ibintu byakomeye mu Rwanda dufite urwego bita RIB rushinzwe kuba rwakurikirana ibyaha. Ubwo urumva wabaza uwo se aho umwana we yagiye, byakwanga nyine bagakorera iperereza ry'aho umwana we ashobora kuba yararengeye. Akuze ko ari byo. Niyo nama nakugira. Iyo niyo nama niko ngomba kubigenza. Nawe ariko kubera ko wataye umutwe kano gakora nako kari kihinda. Biba byancanze ni ukuri umwana ikintu gihe. Birumvikana akarakararyana. Ariko pole nyine ubwo nakurangira yuko washaka abashinzwe uburenganzira bw'abana wabona cyangwa byanze ukajya kuri RIB, ahantu hari amasitasiyo y'amaribu menshi, ukagenda ukabatekerereza ibintu byabaye, ko wafashe umwana wawe ukamujyana kwa se none uyu munsi wa none ukaba utari kumubona. Oya, ni ukujya kuri RIB. Ariko ubanza ubyitonde nanone, hari igihe ushobora kuba ubivuga se aramufasha akamujyana ahandi hantu atabimenyesheje se kandi umwana utumufatanyije. Ariko rero ibyo bintu bigoye. Wowe ubwo nyine ukora icyo ngicyo, ugende ujye mu bushinzwe uburenganzira bw'abana ubatekerereze icyo kibazo, nibo bashobora kuguha oda nanone yo kujya muri RIB, ubundi ugakurikirana ikibazo cy'umwana wawe akaboneka. Ariko azanaboneka bigira ikibazo. Ejo mu gitondo ndazindukirayo nzakubwira uko byagenze. Sawa, urakoze. Yego rwose. Sawa. Oui, allo? Cyakora mbashije kumirwa. Nde ukabona ndabizi. Mbona harimo akantu ko mbona mureba no kugira ngo umuntu hari icyo muziranye. Muramuzi? Yego. Ibi ni biki ndi kubona? Ubusanzwe ari mumye. Gusha utanga imeze bite? Ko mbona duhagaritse ahubwo wagira ngo ni traffic. Iyaba nayo gusa traffic yaba ni kuki koko ibi biba bimbaho kuri iki ntagaze nta mpamvu waduhagarika. Ibigabo nkamwe umuntu arirobera mukazana indoba. Mwabonye ikiyaga kireka uguye nko muri Muhazi, wenda nibyo byaba byiza kurusha koko. Bibimbwira what say, uramuzi? Turabona muzi nakubwira ahubwo ari yanze. C'est tout. None we ni igiki kiri gutuma numva uvuga ukuntu ntazi? Byangenze ntacyo navuga. None uri muntu ki se? Urareba ndi muntu ki? Iki ntagazi. Nkubaza uri traffic ntago ubizi. Ndakubaza uri muntu ki ntago ubizi. Iki ntagazi. Nkuko ubivuga jya muri Muhazi nimba ushaka kuroba, ahubwo wenda ugwemo abo barobyi bazaba ari wewe barohora. Siko kuri? Komeza. Bebe mukize mu rujijo. Garuka hano nta soni. Ngeze amahirwe mpuye nawe. Nshaka kumenya impamvu y'urwo ntubo zandaza abagore. Ntabwo bisekeje. Ibiki se kandi? Ibyo uri guseka winsekera. Se wabona umuntu yataye umutwe wowe ukabura guseka? Ntabwo nari mperutse guhura n'umuntu wataye umutwe pe. Urabuzwa n'iki Wese guseka? kandi warozwe ryari? Urabuzwa n'iki guseka? Ko batumye indaya z'abagore ngo zize kunshinga, ntabwo ndaga buretse nako umwana wanjye bite? Nari nibagiwe umwana Ese wanjye. hari uwo mbona mu mugongo? Umwana wanjye ari he? Sibyo Reka navuze ngo nkubwire, warasaze. Mu byo ukinisha hamwe nta bintu byo guseka. Umwana wanjye, ibintu ni bibiri, ibintu ni bibiri: urambwira umwana wanjye ahari Ko si ubundi cyangwa ubundi buretse Ndakwiyamye, reka ndakwiyamye. mbanze nkubwize ukuri. Uretse guta umutwe urambaza umwana, wowe nyina ari wowe wakabaye ufite umwana Uretse umuhetse, guta umutwe, ntuzi aho ari. urambaza umwana. None uri ninjye uri kumubaza? Umwana namusize iwawe wiseka. Umva, umwana namusize iwawe, rero wivuga ngo ari wowe wari uri wenyine, none uri kumumbaza. Nari nzi ngo wamunsize mu mugongo. Winsekera, ndi kunyagirwa nshaka umwana wanjye, nta mikino, uri kunyumva? Ibintu Ese, ni ibi. gabanya ubusazi. Ibi twumvikane: umwana wanjye mubone cyangwa urambona neza ndi umusinga akazi utarigira gutyo. Ese ubu nkawe? Kutazaryamara. Ubu nkawe ko ugiye Kutaryama. kwizira koko? Kutaryama. Eh? Ntabwo naryama. Waseka utaseka, indyo za bariya abagore wirirwamo ntabwo arizo zituma umwana wanjye umwirukana, ntabwo arizo zatuma umwana wanjye umwirukana. Mbere yo kwisaza gutya umbaza ngo abagore, ubundi uzi cyamatare icyo bisobanura? Bisobanuye iki cyamatare we? Cyamatare bisobanura umwami w'abagore. Rero kuba ahubwo icyaba igitangaza ni uko wambazwa n'abandi bantu batari abagore. Niyo mpamvu wirirwa mu nnyo zabo, Ubundi noneho ngo ndumva uri gukurikiza izina nta ryawe. gitangaje rwose uri kumbaza. Garuka umwana Ndagukubita wanjye. kandi. Jya mu bagore, umwana wanjye we ndamushaka. Ndamushaka, abagore bajyemo ariko umwana wanjye. Ahubwo wowe nyina wakabaye uzi aho ari. Yewe nyina. Nihutaga, reka tuzabonane ikindi gihe. Wihute ujya gushaka n'umwana wanjye. Bazi se hari icyo Genda. ushaka nkikugurire? Ntacyo nshaka, nta kintu nshaka. Ubwo rero tuzabonane ikindi gihe, numva umaze gutera nawe bayaga. Kabonera ubijyana ucakira umwana, ibyo kubana ntubimvaneho. Nta soni. Gehe, ngo ki? Ariko mama Pame, ngwino hano nkubaze, ngwino hano nkugire icyo nkubaza. Yego, dore imyambarire nuko usigaye wambara sema. Wambaye neza. Eh? Wambaye neza se? Nuko nguko. Ntabwo uzi ibigezweho ariko ahari. Aha abagore bubu se ko mperuka uvuga ngo ugiye kureba kuri mapu, nkagusanga uri kureba kuri mapu? Izo mapu zawe wabonye yikira? Mfite amakuru, ahubwo nuko wambwiye nawe sinyakubwira. Amakuru usameze ati? Ndamenya aho umukobwa wacu ari, ahubwo ngwino tujye kumureba. Uravugisha ukuri? Iyi namubonye Ngaho rero rwose, komera rero. nahabonye igipangu yinjiyemo nakibonye. Okay, sawa. Ngwino tujye kumureba rero, niba dukubita badukubitane, ngwino tujyane. Urabizi neza? Naramubonye rwose. Ese yaba ari mu bikira aho muri icyo gipangu? Ntago mbizi, naramubonye yinjiramo. Amakuru ndayafite neza. Wasanga umukobwa wacu twongeye kumubona kandi. Okay, Uko wambwiye tugende nabi rero. n'ubundi mba Jya naramutse. kuhanyereka rero, tugende kuko tutaratinda. Yego. Tugende. Bite chef? Ibyo ngibyo ni iby'iminsi no kuburana ni iki pe. Bimeze bite se n'amafaranga yanjye? Sha, amafaranga yo ni ikibazo pe, ni urucabana. Buriya nyafite sinayakwima ko burya umugabo aho aguye ntabwo aho aguye afite mugenzi we, ni we nshuti ngira, urabizi, reka adasohoka, si ubizi? Ndabizi. Kubera gutakiye mfite ikibazo kinkomereye ku mutima, kandi unyumve nawe umuntu w'umugabo. Cya gihe buriya nari narwaje umwana, umugore n'amabukwe bombi icyarimwe, urumva icyo kibazo wayambaye nyakeneye cyane. Bangira inama ngo njye ikuzimu nzane amafaranga, ariko bansaba ingurane y'umwana wanjye cyangwa inshuti yanjye. Ndeba gutanga Kariza wanjye cyangwa ntange wowe, mbona ntabwo byaba ari byo. Ese wowe uri njye, wantanga cyangwa wakemera amafaranga ukayaheba? N'ubu kandi ndabyemere kuba nagenda bakakujyana nkagahora amafaranga yawe, azaba akumara iki? Urabyemera? Uramfasha iki? Njyewe nanga ukuzimu. Ikuzimu? Ukuzimu, njyewe nanga ukuzimu hejuru y'aya mafaranga abiri. Ndakubeshye? Oya, oya. Amafaranga yihorera. Yihorere ndakubabariye. Urakoze Urakoze cyane. Ndagushimiye we. Nawe urakoze kuba waje wambwije ukuri. Urakagira Imana rwose. Ntabwo umbeshya. Urakagira Imana, ntabwo nkubeshya pe. Mfite iki gihe rwose ndi rungundu baranzi rwose, mbura abana banjye pe, n'umwuzukuru ntabwo nkubeshya. Rubyogo narabizi, naje kukureba nkagira isoni zo kwinjira iwawe. Erega burya icyaha kiraryana, ariko nanjye ntabwo yari njyewe, urumva ni amatakirangoyi, nta iki n'iki nitwaje. Ni ukubera iki? Ni ukubera yuko nanjye ndi umuntu, hari ukuntu umuntu ahemuka nawe atari we. Ni ukuri pe, kandi ntabwo nanjye ari pe, kandi ndagushimiye pe, ndagushimiye, ubyumve mubyeyi. Shyira umutima hamwe. Kandi urakoze. Oya, ntugire ikibazo, amafaranga yo yihoreye, ahubwo ndagushimiye kuba uje ukambwije ukuri. Ni ukuri urakoze, kandi wumve ngo pe ngushimiye mbikuye ku mutima, kandi wumve ngo iyi neza ungiriye nzayikwitura. Sawa, nta kibazo. Ntabwo Urakoze. birangiriye aha. Urakoze. Ntabwo birangiriye aha. Sawa, nta kibazo. Aha uhawe intakura ubwatsi. Okay, nta kibazo. Gira gutya. Sawa. Kandi urakoze, ndagushimiye. Sawa, ibihe byiza. Fresh. Keve mwana wanjye. Ayiwe mama Rambo. Agiye hehe se? Reka umwana wanjye sinamuyoberwa. Subuka agiye hehe? Hariya hepfo nta n'inzira ihari, ariko niwe namubonye. Noneho nzamukura. Mbese ko wajyaga umenya amakuru, noneho yaba yagiye he? Ntabwo nabimenya nyine, siko atambwiye. Yajyanye iki? Ntacyo, mperuka urumva nari ndi mu gikari nanjye rero mbona ntahari. Wese ubwo urimo urankorera iki muri iyo minsi? Twavuganye ngo iki? Twavuganye ngo iki? Twavuganye Ko niyo mpamvu nyine, nanaguhamagaye hano ku muhanda kugira ngo tubivugane adahari. Twavuganye ngo iki? Siko nasanze agiye. Nari nzi ko rega amaraso unareke. Amafaranga nakongeyeho kugira ngo ukore akazi, umenye ibyo atwaye, umenye abajyanye nabo. Nyine nanjye byose urumva narayakonje. nashidutse nsanga asohotse pe. Kandi ntabwo nese nta n'ikintu nabonye ajyana. Ntacyo yajyanye. Ntabwo namubonye. Nawe ufite indimi ebyiri, urambwiye ngo wari urimo gukora. Nari ndi mu gikari, ni ukuri n'ibyumva. Nari ndi mu gikari, ni ukuri. Okay, none se ubu washobora kuza kumenyerana yabaye? Naza kubaza. Fine. Naza kubaza kuko numvaga hari umuntu bavugana. Bo, ubu rero njyewe nagira ngo nkumenere ibanga gakeya mw'iyi minsi. Ntabwo mpari. Wowe ufite nimero yanjye, ntabwo amafaranga yawe azahagarara, sibyo? Nzajya nyaguha, ariko mw'ino minsi ntabwo mpari. Ngiye kugenda ubu ngubu, wowe ntubimubwire, sibyo? Ntabwo mpari, ariko uzajye nyine uncungira ibintu biri hariya, ibintu bigenda biba. We noneho ndavuga iki? Oya, ndashaka kuzamufatira mu cyuho, azibwira yuko njyewe ntahari, haciye wenda nk'ukwezi atangire kuzana abo bantu. Nyine ndashaka divorce nawe. Siko numva bifashe indi ntera. Ndashaka divorce nawe kuko nyine amaze kungera aha. Amaze kungera aha. Ko numva bifashe indi ntera si ubwo? Oya, wikwinjira mu byacu n'umugore wanjye, ndakubwiye ngo si akazi nguhaye. Nabyumvishe. Ntabwo mpari. Ngiye kugenda mare nk'ukwezi, wazirara ndabizi, atangire kuzana abagabo. Umunsi umugabo azaharara, uzampamagare. None nzahite nkurabura. Undabure. Ubundi ahasigaye Kuko n'imisi y'ikazi. njye mfate. Gusa n'imisi y'ikazi. Ntubizi se ntabwo nguhemba neza? Ntari. Okay, ubwo nyine ngiye nkubwiye ko ntahari. Nta n'ikintu ndi bwajyane. Nta kintu mvana mu rugo, ndagiye. Wowe uzigende gusa wowe ubimenye, umenye ibyo ngibyo. Ubwo nambaza ndamubwira ngo iki? Arakubaza iki? Ubwo nambaza niba watashye ufata. Ndamubwira ko ntabyo nzi. Ndakubwiye ngo wemenyere icyo, naho ibindi byose ubyihorere. Ntabwo ari kubwakubaza, nase ugenda namubaje aho yagiye. Nuko nyine ngo nzajya nkora ibyo muntegetse. Ubwo nyine nuko sawa, ngaho genda. Genda. Nyura ahangaha nanjye kuzamuka. Cyaho ushaka nta kibazo. Uriya mugabo ndamuzi n'igihehesi we n'abagore, mbega icyitwa ijipo, tureke abagore gusa, icyitwa ijipo rwarahise ahangaha atarahaba arahangaha, kandi amasaha ye ni ayangaya ndayazi. Sigira ahantu yaba ari mani. Ubu tuvugana dore ko igipangu araje ahangaha tuvugana, ubwo tuguma aha akiza. Urabizi neza? Ngenda abizi neza akiza, nanjye ibyo wanyemera tubimpe ibyanjye ni vuba vuba subize ukerekaze njyewe tuzayongera n'ikigwari, rekaze akiza tumuyobora tumuha ibyiwe nanjye umbarira ibyanjye. Nzaguhereza amafaranga yawe ntumbere ikigwari. Sha turamuvunagura imbago turazimenya. Sawa. One, two, three. Ubonye iki? Mbonye ikiziba. Mbonye amazi y'ikiziba. Amazi y'ikiziba? Oya. Ariko mbere na mbere wihangane. Ese nawe wanzanye? Wihangane, ni ikirere ntabwo ari iki. Ikirere cyadutengushye. Kubera ibihe nyine urabibona. Nari nkuzanye ku nyanja none yabaye igishanga. Ntaretse kumbeshya. Nkubeshya iki? Ahantu inyanja. None se yari amazi? Ese inyanja igera aka kantu kangana? None se urabona ari igikoma? Ni amazi. Ntabwo ubibona. Vuga ko ashaka kunsetsa ibintu byose by'inyanja ntabwo. None se aha hose hari huzuye amazi. Ntabwo ureba imicanga se yasigaye? Akamyo tuhageze ariko. Akamyo tuhageze wapi ni izuba. Ejo bundi nahaciye mbona huzuye ndavuga ati nzakuzana ku mazi. Si ibyo wansabye se? Dore ngaya amazi. Nawe uri umukomediye se. None se iki ni igikoma se cyangwa ni amaminino? Amazi. Okay, si amazi washakaga? Nese naya naguze abandi nabajya. None se wigeze unsobanura hariho? Nawe urakabije pe. Ndakabije ne. Tureke brag urakabije. Ndakabije. Nigeze nkwe. None se nakuri. Aya ni amaminino se? Ni amazi. Amazi ariko se abandi nahabajya. Bajya hehe? Ubu tuvuge ko nta muntu uza aha ngaha nitwe bwe ba mbere tuwaje. Sha nitwe ba mbere pe. Ahubwo sinzi uburyo ukozemo. Suzi? Ntabwo nzi ivumba ubunzi. None se nayahe mazi washakaga? Amazi nyine amazi abandi bajya se abandi bajya ku mazi. None se ngiye nkuzanye mu mata. Agatangaye tujye ku mazi. Ubuze abantu bajya ku mazi nibatege. Nibatege? Yaraturi hafi wari gutega utegera iki? Ariko rurantunguye. Ni surprise birazwi. Se saga surprise ntabwo bibona. Ni amateka. Ni amateka gute se? Wansabye ku mazi ndahakugejeje. Mazi ikiziba. Ikiziba nimba twabifashe nka ari blague. None ahubwo wowe ndumva ntazi. None wowe washaka ko nkujyana he? Abandi bajya ku bivu bakajyana yewe. Ushaka ko nkujyana ku kivu? None. Ntabwo uzi biri kuhabera. Niyo mpamvu. Uzi ibintu biri kuhabera? Uzi umuntu heruka. Uzi umuntu heruka mu kivu ibyamubayeho? Ndumva uri kunsetsa ikiziba we ku mazi. None se iki ni igikoma se? Wagize umuntu azana yagira ngo turabasazi. Ubwo wasaze wenyine. Ariko njye amazi ndi kuyareba nimba utayabona simbizi. Bebe. Unyihanganire rwose. Sinari ko rwose yakamye. Aya mazi ureba nagize ubwoba uko yakamye niko n'urukundo rwacu rwakamye. Ariko nawe rwajye ariko nawe uzanye ibintu bya sababu. Ubwo icyizere. Aho uzashaka hose nzakujyana. Na Zanzibar tuzagerayo. Umutima wanjye ndumva utuje. Yego. Ariko nyine nawe ubutaha ujye utegura ibintu. Nakubwiye ati ubutaha noneho nzakujyana Zanzibar kubera urukundo ngukunda. Nawe ndategereje. Nzagutegera indege. Sawa. Yego. Tatira we. Atwayo. Si wowe. Utuhohotera abakobwa sha. Wowe. Dushimutira abakobwa sha. Ese muranyica umuntu iki mwabigabo? Si wowe. Gifate tukibohe wowe tukibohe. Tukibohe. Uramwishe! Nimutabare! Uramwishe! Uravuga ibiki sha? Wowe uravuga ibiki? Uravuga ibiki? Uravuga ibiki? Uravuga ibiki? We funga akanwa kawe. Kiza nacyo. We. Ufite umunwa nawe. Uri icyanutse nkaso. Uzi byari byo. Nimutabare! Uramwishe we! Yawana. Nawe uri nkaso. Nawe uri nkaso. Nawe uri nkaso. Ubwo bugambo bwawe nubundi arwana uzi byari byo uri ikibobo. Undi ibi ni ibiki bya Yenda bakabobo. Ubu nimba araguhaye 100. Nagukubira nkahita nkugurira ikigage. Urumva? Aho sha ubundi ko musa sha. Ubundi ko musa. Ntabwo nywa ikigage. Ubundi ko musa. Ndakondora. Ubundi ko musa. Ubundi ko musa. Ubundi ko musa. Ubundi mwabagabo mwe muri aba. Ubwo wowe rero. Wowe turakuzirika turakwica. Ndabaraga kuri polisi. Aha, kuri polisi. Genda wakana we. Urabireba. Nibahamagare. Ese wangabo uri mu biki? Kareka kana nkice sha, kareka nkice. Aka kabobo twadufashe umugabo. Uretse. Cyakinywemo n'inkwe. Uretse gato. Ese wa mugabo, ntabwo uzi uburenganzira bw'umwana kwe? Aka kana ni akamayibobo. Mayibobo bivuga ko wamurenga. Ntabwo tumurenganyije, twifatiye umujura, umugabo dushimutira abana. Aka kana rero gatuma ducika. None se ko mbonye uno mwana ari wari yaranyishe. Uretse gato sha. Ko mbonye uno mwana mumurenganya, mumukura hasi, ntabwo muzi ko umwana afite uburenganzira bwe. Uko reba imyaka ufite nawe ukuntu ungana. Ubu ngubu ntabwo ufite ikintu, ntabwo wakwinegura kuba wari urimo ugaragura uno mwana hasi. Ariko ubundi sha wowe, uyu mwana atumye uriya mugabo ducika, kandi uriya mugabo nshimituye umukobwa. Ubu rero se wowe urihanira, ntabwo uzi yuko ushobora kujya kuri RIB ikagushakira umukobwa wawe niba waramubuze. Ubundi aka kana katumwe nani? Kubera mbonye guhohotera umwana kwawe kuri aha ngaha, aka kanya reka nze mpamagare ubuyobozi bubishinzwe. Birangiriye. Wowe ujute? Ubwo birangiriye. Wowe ujute? Yego bayobozi. Ariko twari turi kumwe. Nawe uri mu bantu bahohoteraga umwana? Ariko iki cyana kiratwereka ahantu. Nuko aka kana, aka kamayibobo. Ariko mwamwe ibiki? Umva tega amatwi nkubwire, aka kamayibobo. Uriya mugabo baraziranye. Kandi uriya mugabo niwe udushimutira abana b'abakobwa. Ahubwo agomba kutubwira ahantu uriya mugabo baziranye. Abo mwe mwarasaze. Muri Marine. Buretse gato. Yego muyobozi. Nawe buretse. Ubundi iyo abantu bari kumwe kugira ngo ibiganiro bihure, ni uko umwe agomba kuvuga undi akavuga. Aka kanya turimo tuvugana n'uyu mwana, turimo turareba ikibazo cy'uyu mwana murimo muhohotera. Njyewe nsanze uno mugabo arimo guhohotera uno mwana, we sinanakubonye. Ni Marine. Yansopaga nyaka amafaranga. Aba bana bariba. Abana bariba. Niko sha. We hari ikintu waba uzi ku cyerekeranye n'uwo mukobwa? Sha ntacyo nzi. Hanyuma muje muraziranye. Mubwiye mubaza uburyo aje. Uriya mugabo se buretse gatari. Mwe muretse ariko. Yego. Ubundi ibintu byo kuvuga nk'amabuno ntabwo biba ari byiza mwabagabo. Ariko umuyobozi wagabanya kubashyigikira. Namwe ntabwo nabashyigikira. Ngira. Uriya mugabo uramuzi? Ndamuzi ni papa. Ni cyaso. Voilà. Buriya ni cyaso. Uretse gato. Baribana. Niyo yaba ari se. Baribana. Ntago mwahohotera. Urucabana. Buretse gato wambaze nihererano n'umwana. Umurenze ariko nawe turagufata. Wibeshe umurenze. Yeno bibabwiye rusa. Abo babishyira uyu. Egeza abayobozi ntabwo batuba mu nzara. Nta makuru waba uzi mu by'ukuri. Ndayazi. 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 Ubonetse ubu uzahama umukobwa yaba ari. Ubwo none se tuzanye umuyobozi wagenda ukatwereka yaba. Okay, none umukuru arabwira ngo bazice so, sibyo? Aho kugira ngo so bazamwice. Aho uragenda ubabwire, sibyo? Kuhazi ugenda ujye kuherekana. Hari icyo byagutwara? Ngaho tubwire ibyo mumaze kwihereramo. Ariko umugabo wakwitonze. Arega ndabaye umukobwa wanjye, ariko umukobwa wanjye uburyo hari umwana urutuye uretse gatoya. Uwanjye arahuta mani. Uwanjye ntabwo ari uruzingo nk'uyu. Umukobwa wanjye ntabwo ari umuzingo nk'uyu nguyu. Okay. Umukobwa wanjye uramuzi sha. Pamela. Niko. Harya tubyize ukuri nta makuru ufite? Ndayafite. Amakuru? Aribana. Urayafite? Uzi se ahantu uwo mukobwa yaba ari? Urahazi? Urahazi? Shakora aha ngaho uri umuntu w'umugabo none. Uretse gatoya. Urahazi neza? Ndahazi. Ku buryo watujyana ukatugezayo? Ndahabajyana ariko nanone ndabajyana kuri kondisiyo. Ku iyihe kondisiyo se kandi? Tujyana kuri kondisiyo? Akagambane. Kunsopera papa rero ukuntu mwarimo mwishe. Rega papa. Urashaka iki? Tubwire icyo ushaka. Yirutsa twibye ngo baramusopa. Mutuguye gitumo mwarimo twishe ahubwo mwana nabarega. Tuvugane neza, tuvugane ibiciro. Umpa amafaranga mbarangiraho umukobwa wanjye. Gitumo muri ruhurura ibaho. Ko tubasanze muri kunywa. Nuguma gusakuza utyo wa mugabo we muramuheba. Uretse gato. Wabikore da, wabikore. Shaka amafaranga angahe? Uretse gato. Ubwo rero wowe wa mugabo we, wowe reka tujye ku ruhande, ndimo ndumva ari ufite amakari. Byo muha mu mena kore. Ibintu bigabo. Rero wa mugabo we, wa musore we. Ndakumva. Ntiwongere kugira ibintu by'amakare byo gushaka gukanga uyu mwana. Amaze kutwemerera yuko azi neza aho umukobwa ari. None wowe biragaragara ko ufite ikibazo. Oya, ikibazo ze kihe? Sha tugende rero, ujya kutwereka aho umukobwa ari. Umwana ariko ararengana ntabwo ahazi. Iyo uri kurengana ntabwo uhazi rwose. None wowe waba uhazi? Uyu mwana ararengana rwose. Urahazi ni nawe wamwibye ubwo arimo aragenda uwo mukobwa rwose. Umwana umukobwa wanjye si umubonye, si umukobwa muremure w'inzobe. Umwana ararengana. Si wamubonye neza umukobwa wawe, ariko nanone kugira ngo tumugereho turabugera kuri polisi. Niba mpagaze ku ruhande. Nta kibazo, mushaka amafaranga angahe? Ndashaka amafaranga miliyari 50. Miliyari 50. Wazimaze iki? Umwana yarasazi. Shaka miliyari 50. Ubwo se uri kubona nta nubwo ari 5000 byibuze. Yataye ishuri kera. Umwana mumureke yigende. Papa mumaze kumusopa ni sinzi. Rega papa wawe, ubundi papa wawe se papa we ni mama wawe. Reka dushaka umukobwa. Reka ngenda kwerekeza tubicishamo umukobwa aboneke. Urabyemera koko? Urabyemera koko? Ariko murabizi hari ikintu nibutse natababwira. Umwana ntahazi rwose. Hari ikintu ngiye kubabwira. We genda ukibwire uriya mugabo. Genda hano hagati ukitubwire. Genda hano hagati ukitubwire. Ngiye kukibabwira. Mama shaka hagarara aho ngaho. Umva mwihoreye. Irari marire hari bene wabo tuzamubona mu bundi buryo. Wawe se nta mwana wange iwabo azaza. Natanaza nge nzamwizanira. Ariko wasanga n'umuyobozi nawe. Ese njyewe nagize gute ko ababemereye ko umwa aza ahantu umukobwa wawe. None uriya mwana tuzamukura he? Tuzamukura uriya mwana. Ubundi se sinakubwiye ahantu igisubizo kiba. Ntazo twabakuye, ntazo twababonye. Wajya he? Tuzanabasanga n'ahandi. Guhohotera umwana. Tuzasanga n'ahandi nyine turebe n'utuvuga. Sawa nyine muzongere kumuhohotera. Oui. Kiriya biteze. Njye ntabwo ari byiza. Duhane gahunda y'ahantu duhurira, nimagira nkubure uba ubona koko biri bugende biti. Jya ugira gahunda nimupanga ahantu ngo duhure, ume gahunda wawe ipanze. None se baguhaye imirimo wari uyobewe yuko turi buhure? Keriya ibyo ntabwo mbyumva. Wowe buri gihe kandi n'ubushiye nuko ngo ati duhure, birangije urambeshya ngo ibiki n'ibiki ngo anko ngo yaje ngo yakujyanye, ibyo simbikunda. Jya umbwira nimba ari uguhura duhure, nimba udafite umwanya mbimenye. Gute se ko ubutabimbwiye nyiri kare nyiri mu rugo? Ubu rero butabinesheje gahunda zanjye. Okay, sorry. Sawa narebe. Nushaka gusaba imbabazi uze kunsanga mu rugo. Please, sawa, urakoze nta kibazo. Sawa. Shakeriya. Mbonye muri iki gipangu aha ngaha niho nabonye yinjira. Reka sha. Aha ngaha? Cyane muri ibi bibati. Yego. Muri aka kavumo aha ngaha. Niho namubonye yinjira, ngenda namwiboneye n'amaso yanjye abiri. Uzi ko abana batanyurwa hujya? Ye baba we, ava mu gipangu cyiza gitahamo imodoka zangaha muri aya mabati. Nanjye ntumbaze cyaha. Aranga muri iki gihuru. Cyane rwose niho namubonye yinjira. Nesubura yaba ari mora? Ntabwo mbizi. Reka turebe. Ariko we, urasi we. Reba hano. Ura ntabwo ushobora kuba ari we. Niwe. Katumukurikira. Niwe. Turamenya agiye hehe? Yabanyuze hehe? Yaba ari mbonye arengera hariya hirya. Hano hirya? Hariya. Ashobora kuba ari aha ngaha haraguru. Oya hariya. Niho mbonye. Se twabaza nde ko yaba kwambaza ndi wenda waba umubonye? Ashobora kuba ari hano. Oya mbonye arengera haragiye. Urabona hano hari umuhanda. Na hano hari umuhanda. Ubu rero madamu cyama mapame. Warese tugacanga tukajya gukurikira hariya. Ubu se dukomeze tugende? Dukomeze tugende araducika nanone kandi. Umva kanze nkubwire. Uyu mukobwa n'ubundi kuba twabonye ahantu ataha, buriya n'ubundi tuzaza tuzamubona uko byagenda kose. Kabyere kwigwa bituvuna, wenda ashobora gusanga yaciye hano haraguru cyangwa agasanga yaciye higiriya. Ahubwo icyaba cyiza twisubirire mu rugo ubwo twabonye ahantu ataha, tuzaza kumushaka ikindi. Ngende ntamubonye kuko nawe namubonye namufasha. Nyine n'ubundi tuzamufata. Reka mbyizere ariko ngiye ntanyuzwe. Kuba ntamutahanye ndanababaye cyane. Umukobwa wacu reba ahantu yavuye. Ndababaye rwose kuba ntamujyanye. Twigendere. Mbega umukobwa. Se burahara yakurikiye iki koko?